Gato ntabwo ngize kihereza amapeti. Bite wowe? Ni byiza. None se Amakuru yawe? Ni makuru, ni meza. Ahantu turi ni hese? Ese urambaza ngo ahantu turi nte wubwiye aho utazi? Ese ubundi wowe wakwita nde? Njye banyita Niyori. Niyori? Eh. Eh. None niyo wewe urifashe uva ahantu ugiye n'ahantu utazi kubera iki? Ugiye kureba nde? Uvuye he? Uje kumara iki? Nkusobanuriye bwakwira buga twicare musobanurire. Oya, nta kwicara, ahubwo reka duhagarare, mbwira ikikugenza. Nuko numva nyine ushaka ko nkusobanurira icy'ingenzi kandi icy'ingenzi ari kirekire. Reka ducishe make. Twakwicara mu ncamake. Ibyo tubireke. Ntacyo ukuyemo? Ntacyo nkuyemo. Ubwo ni mu ncamake nyine, ngucire mu ncamake. Ntacyo. Mu ibintu byinshi mwaho ngaho nkubwiye nk'urugendo rw'amezi 2 rwanjye. Nakwigera niba udashaka kumbwira ibyo ushaka. Njyewe icyo ushaka kumenya ni ahantu turi nyine. Hano hantu. Reka nkubwire. Ndi mushyashya. Hano niba uri mushyashya, hano turi kwirebero. Kwirebero? Yego. Urahazi? Wari bwahumve muri wowe? Ni ubwa mbere mwumvishe. Nubwo ukaba uri kubambaza iki niba utazi kwirebero? Nyirumva njyewe nubwo ni.